Mu kigeranyo kuri nyakuri cy'uyu munsi turagaruka ku cyumweru cyaranzwe n'amarira n'agahinda kenshi kwa kundi imyidagaduro hano mu Rwanda. Ni cyumweru cyavuzwemo inkuru zatwaye ubuzima bw'abantu bagera kuri batatu b'ingenzi mu myidagaduro hano mu Rwanda. Nubwo turibuze kwibanda ku buzima bwa Yvan Buravan, usanzwe wiswe n'ababyeyi Yvan Dushime Burabyo, turaza no kureba ku bandi batabarutse muri iki cyumweru bagashingura imitima ya benshi. Yvan Buravan yavutse ku itariki ya 27 muri Mata mu 1995. Yavukiye igikondo ahitwa Kimisange, yitabye Imana ku itariki ya 17/2022. Ni umuhanzi witabye Imana azize kanseri y'urwagashya cyangwa se mu ndimi z'amahanga pancreatic cancer. Yaguye mu bitaro byo mu gihugu cy'Ubuhinde aho yari yaragiye kwivuriza, nyuma yuko yabanje gushakisha ubuvuzi hano mu gihugu cy'u Rwanda bikanga, akaza kwerekeza mu gihugu cya Kenya bikaza kwanga, hanyuma agafata indege imwerekeza mu gihugu cy'Ubuhinde. Ubusanzwe ise wa Buravan yitwa Burabyo Michel, naho nyina akitwa Uwikunda Elizabeth. Ni umwana w'abucura mu muryango w'abana batandatu, abahungu batanu ndetse n'umukobwa umwe. Amashuri abanza Yvan Buravan yayize ahitwa kuri Le Petit Prince, amashuri yisumbuye ayatangirira kuri Ami des Enfants, hanyuma amashuri kandi yisumbuye ayarangiriza kuri La Colombière. Ibi bigo byose biherereye hano mu mujyi wa Kigali. Arangije kandi kwiga amashuri yisumbuye yakomereje muri Kaminuza y'u Rwanda, akaba yigaga ishami ry'ubucuruzi, itumanaho n'ikoranabuhanga. Yvan Buravan, ikiganiro cya nyuma na nyuma yagiranye na Sunday Night mbere yo kwitaba Imana, yakomoje ku nkuru y'umukozi wabakoreraga mu rugo ngo wagiye umutera akanyabugabo kenshi amubwira ko azi kuririmba, bikaza gutuma muri 2009 ajya guhatana mu marushanwa ya Rwanda Tel. N'amarushanwa yasize Buravan atwaye umwanya wa kabiri, yegukana amafaranga agera kuri miliyoni 1,500,000 by'amanyarwanda muri 2009. Urumva hari irushanwa nagiyemo muri 2009, nari mfite imyaka 14, turijyamo ryaberaga muri Expo. Icyo gihe noneho kugira ngo nabyemere neza, nibwo naririmbye bwa mbere imbere y'abantu. Maze kurimba ku nshuro ya mbere njya ku ruhande ndarira. Iyo mbitekereje ndabaze uriya muntu abarizwa n'iki, ariko narizwaga nuko urabona ko icyo bita kuba nervous. Hanyuma ibana ndi yaranje ndaririmba ndabirangiza, ariko kubera ukuntu mbonye n'abantu mbese mbikoze uko nabishakaga, ariko still umutima waravuye aho ugomba kuba urito, waravuye mu gitereko cyawo. Nuko njya ku ruhande ndarira n'iki, icyo nari mvuze ubwo ngubwo ayo marushanwa turayakoze, tuva ku majonjoro y'abantu 2007, ngira ngo nabahamagaye kuko byahereye muri telefone. Wahamagara kuri telefone ukaririmba, noneho izo nimero bakaza zihamagara ku bantu bumva bapashije, baba babantuza baraduhamagara tujya muri Expo turi 70. Icyo gihe nahuriye n'abasaza bavuye za Cyangugu baje guhatanira, haje harimo amafaranga afatika. Icyo gihe ni umugabo witwa Mark, n'ubu ngubu iyo duhuye ndambwira manager VP, kuko niwe wari wateguye iryo rushanwa, kandi iryo rushanwa niryo navuga ryakoze ikintu bita triggering, ntuza kwiyumvamo ko nshobora kuririmba. Nari naravuye muri korari, nyuma yaho mpita nyisubiramo. Urumva, nyuma yaho gatoya nibwo twaje no gukora ya group nakubwiye. Ni byari ibintu bifite aho byagiye biva. Urumva ndikubwiramo aba bantu bose, Mark, tukoze irushanwa, mbaye uwa kabiri, ndi umwana, ari njye muhungu njyenyine, abandi bose ari abakobwa, kuko indirimbo twasubiragamo yari umukobwa, ariko nanjye akajwi nari mfite kaba k'abakobwa. Urumva, kaba k'abakobwa gatoya nyine, ngira ngo karanamfashije. Ubwo ngubwo inde muntu aho ngaho wundi w'umupersonalite uzwi wari uri involved muri icyo gikorwa, Kamishi yankoreje interview,
Ati rero yari mu bana batsindiye amafaranga ya kuko urumva iyo company ya telecommunication yari ifite ukunikorana n'icyo kiganiro wenda muri promotion yabyo. Icyo gihe mbona kamishi byari ibintu bya atari nawe ndamushimira by the way kuko yanganirije neza. Ufite urumva hari abantu bagiye bakubangiraho impact. N'amafaranga yari menshi ku mwana wari utaruzuza n'imyaka 18 y'amavuko. Buravan kandi yakomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo azabe umunyamuziki ukomeye. Bimwe mu byo yagiye agarukaho mu buzima bwe harimo ngo kuba mukuru we ari we watumye agira cyane cyane inyota yo kuba umunyamuziki kuko yamuguriye agapiano ko gucuranga akiri umwana muto bigatuma akunda gucuranga ndetse no kuririmba mu buto bwe. Yvan Buravan usibye kugerageza kuba umunyamuziki yanagerageje gukina ruhago aho yize mu mashuri yisumbuye. Abo biganye benshi batangaza ko yashoboraga no kuzaba umukinnyi w'umupira w'amaguru kuko ngo nabyo yabikundaga. Buravan muri 2012 nibwo yitabiriye kandi amarushanwa yitwaga Talentum. Aha naho yaje mu bambere bagaragaje impano ikomeye yo kuririmba. Buravan ku myaka 20 gusa y'amavuko nibwo yatangiye kuba umunyamuziki wabigize umwuga. Mu ntangiriro za 2016 nibwo uyu muhanzi yatangiye gusohora indirimbo zamumenyekanishije cyane mu Rwanda. Indirimbo zirimo nka Marayika, indirimbo zirimo Rwo ngukunda yakoranye na Uncle Austin ndetse n'izindi zirimo zabanjirije uyu muhanzi kugira ngo abashe kuba icyamamare hano mu Rwanda. Abahanzi batandukanye barimo nka Michael Jackson, Ed Sheeran na Bruno Mars ni bamwe mu bahanzi Yvan Buravan yakunze akiri umwana ndetse akazajya agerageza no kwigana gusubiramo indirimbo zabo. Buravan akiri muto ntabwo ababyeyi be ndetse n'abamubonaga hafi bashidikanyaga ku mpano yo kuririmba yari afite dore ko yagerageje no kuririmba muri choral aho yajyaga kenshi aririmbira mu nsengero yagiye gusenga. Buravan nyuma yo gutangira umuziki nk'uwabigize umwuga yatangiye gukora imiziki ituma amenyekana mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ikindi kandi cyaranze ibijyanye n'ubuzima bwe ni igihembo gikomeye yatwaye mpuzamahanga ku itariki ya 8 Ugushyingo muri 2018 igihe yari afite imyaka 23 y'amavuko gusa. Hano Yvan Buravan yatwaye igihembo gitegurwa na radio mpuzamahanga y'Abafaransa Radio France Internationale cyangwa se LFI mu magambo ahinnye. Ni igihembo kizwi nka Prix de Couverte. Ni igihembo gihabwa umuhanzi ukomoka mu bihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa wagaragaje impano kurenza abandi. Buravan icyo gihe yakoze ibitaramo bitandukanye harimo nk'icyo yakoreye mu mujyi wa Bruxelles mu gihugu cy'Ububiligi ndetse n'icyo yakoreye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Aha hose Yvan Buravan yakoraga ibishoboka byose kugira ngo impano ye ikomere kandi izagire mu bushorishori bw'isi. Yvan Buravan kandi mbere yo kwitaba Imana gato aha naho yizizaga isabukuru y'imyaka 26 avutse yabajijwe n'abanyamakuru ku bijyanye n'inkuru yibuka igihe yavukaga izo yaba yarabwiwe n'ababyeyi ndetse banamubaza ku bijyanye n'igihe azakorera ubukwe. To me, happy birthday to you, YB. Happy birthday to you. Nabyibutse wa bro, byari ibintu byiza man, byari ibintu byiza, byari ibintu navuga bya feti wacu. Okay, imenye impamvu ndi kugira ko nabyibutse ni story ariko mitanzi viva iyo bigeze kuko ndibuka ko apparently bari bazi ko nshobora kuza ndo umukobwa kubera ko aribyo bifuzaga hanyuma nkaba disappointing nkaza ndo umuhungu. Ikindi ni ikintu uko yaye naje izo saa mbiri ngere wacu mu masaa sita ariko ikintu navuga nyine mba nibutse ni uko kera ndi muto hari igihe numvaga umuntu w'imyaka 26 nkumva gisaza yarashaje so nguma mvuga nti rero 26 ubanza nagiye kubera ibintu nibuka kera ukuntu nabaga mbona abantu bakuru ariko nanone kuko iyo myaka nayigezemo nkaba mbona numva nkiri ni ibintu biri mixed gutyo nta ntushobora kwirengagiza yuko rero navuga nti navuga nti amen twakuze man twakuze 30 ans imana ni ibidufashamo tuzabikora neza ibyo ni ibyanye nzadiringa nabyo ni ndangiza kubishyira ku murongo neza bazane report mbabwire ni do. Buravan yavugaga ko afite gahunda zo kuzakora ubukwe afite imyaka 30 y'amavuko
gusa ntabwo yabashije kubigeraho dore ko ubwo yitabaga Imana yaramaze kuzuza imyaka 27 y'amavuko. Mu bindi bintu byaranze ubuzima bwa Buravan harimo gukorana n'abahanzi batandukanye indirimbo nyinshi zagiye zinakundwa. Bamwe mu bahanzi kandi yakoranye nabo bagaragaje akababaro gakomeye cyane nyuma yo kumva inkuru ibabaje yuko yatabarutse. Abahanzi barimo nka Umutare Gabi, abahanzi barimo kandi Ruti Joel, Jirese Nore, Aline Sano, France Active ndetse n'abandi benshi bagiye bakora indirimbo na Buravan bagaragaje agahinda gakomeye batewe no gutabaruka k'uyu muhanzi wari ukiri muto. Ikindi kandi bamwe mu bantu bakomeye hano mu Rwanda barimo na Louise mushiki wabo bagaragaje ko bababajwe cyane n'urupfu rwa Yvan Buravan dore ko arashize iminsi mike aririmbye mu nama yahuje abayobozi bakomoka mu bihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa. Inama yari iyobowe n'ubundi na Louise mushiki wabo yabereye hano mu Rwanda. Umuhanzi Yvan Buravan atabarutse yarafite album yashyize hanze yise Toaje. Album iriho indirimbo nyinshi zitandukanye zagaragaje ubuhanga buhambaye bw'uyu muhanzi. Indirimbo zirimo nko gusakara, Twaje yitiriye album ndetse n'izindi zakunzwe n'abatari bake dore ko zagaragazaga umwimerere w'injyana gakondo ariko uvanzemo n'injyana y'ubu. Yvan Buravan yitabye Imana ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 8 muri 2022. Yitabye Imana asize ibihangano ndetse n'ibindi byinshi yagombaga gukora. Twamubwira tuti iruko ridashira kandi ibyo wakoze bizakomeza kwibukwa. Ikindi kandi muri iki cyumweru ntabwo twarangiza tutavuze ko ariho twamenye urupfu rw'umubyeyi wa Medi. Umubyeyi wa Medi ubusanzwe avutse mu 1956 yitabye Imana muri 2022. Uyu mubyeyi ubusanzwe witwa Cyabukombe Alphonsine nawe yababaje abatari bake dore ko ari we mubyeyi Medi yagiraga gusa. Muri iki cyumweru kandi ntabwo twakwibagirwa uwitwa Nkusi Thomas. Uyu akaba yaramenyekanye nka Yanga mu gusobanura filime hano mu Rwanda. Uyu nawe yitabye Imana muri iki cyumweru bishengura imitima ya benshi. Hamwe n'abandi bose bitabye Imana baragize uruhare mu myidagaduro hano mu Rwanda. Turabifuriza kuruhukira mu mahoro kandi bigwi banditse ntibiteze kuzibagirana. Biteganijwe ko umuhanzi Yvan Buravan azashyingurwa ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa 8 uyu mwaka wa 2022. Nibakomeze kuruhukira mu mahoro, Imana ibahe iruhuko ridashira.